Mwaramutseho nanone bavandimwe nshimiye Imana ko itongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo twongere kwiga ukuri kwayo muri ya gahunda yacu ya mu gitondo. Nagire nshimiye Imana hanyuma dutangire ikindi gice cya kabiri tugiye kwiga. Mwami mwiza, ineza yawe igaragara muri byose uvuga kandi ukora, nibyo wasezeranyije kuzakora. Rero turakwinginga kugira ngo udufashe rwose tujye kwiga inyigisho isumba izindi y'uwo mwami Kristo ari we, kuko wavuze kandi nabyo soko y'ubugingo bw'iteka. Udufashe rero, ufashe uwumva wese, nanjye mwami muri uru rugendo tujye dusoza mwami turushaho gutera imbere mu kukumenya no kukuberaho, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Bavandimwe, rero uyu munsi ndagira ngo dutangire inyigisho nziza yo kumenya Kristo. Ni ukuvuga ibi bintu ndimo mvuga birakomeye. Ubundi Kristo afite ibice bibiri bimuriho bituma kumenya nyine bisa naho bifite icyerekezo bikatworohera. Kumenya Kristo ibyo yakoze no kumenya uwo ari we, ni ibintu bibiri byombi. Nibyo byonyine bishobora gutuma umuntu abona ubugingo buhoraho akiri hano ku isi. Ndetse iki kintu kirakomeye ku buryo mu gihe Mwuka w'Imana yandikaga muri Yohana 17:3 mu murongo uri naho ngaho kuri groupe, yavuze ijambo rikomeye. Yavuze ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine, agace ka kabiri bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Ubugingo buhoraho ni ukumumenya, ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo iyo mpano y'Imana itanga ikayiha umuntu, iyimuha bishingiye ko uwo muntu yamenye kandi akizera Kristo uwo ari we. Iki kintu rero kirakomeye. Kristo uyu nguyu nta handi hantu umuntu ashobora kumumenyera. Ibaze ikintu aho ubugingo bwacu bushingiye bw'iteka, kumenya uyu Kristo nta handi hantu ushobora kumumenyera keretse umuhishuriwe na Data. Ni ukuvuga ngo usibye n'uko bifite umumaro ungana utyo kumumenya Kristo, ariko noneho bikomereraho. Bibiliya ivuga ko ntawe ushobora kumenya Kristo keretse uw'Imana imuhishuriye. Reka mwumve uko Bibiliya ivuga muri Matayo 11. Ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati, ndagushima Data mwami w'ijuru n'isi, kuko wahishe ibyo abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Ubwo Imana numva niyo yabimenyesheje. Ni koko Data kuko ariko wabishatse. Noneho mwumva uyu murongo ukurikiraho, byose nabihawe na Data, kandi nawuze umwana w'Imana, wumve, keretse se, kandi nawuze se keretse umwana w'Imana, n'umuntu wese w'umwana ashatse kwimenyesha. Nawuze umwana w'Imana Yesu Kristo keretse se, n'uwo se yahitamo kumumenyekanishaho. Nuvuga ngo nyine nuko bimeze, parallelism ni ukuvuga. Niba nawuze Kristo birasaba iki? Birasaba ko tumumenyeshwa na se. Ibi Kristo nibyo yabwiraga Matayo, Petero nako arabaza ati, Petero, ubundi abantu bavuga ko ndinde. Intumwa zindi ziramubwira, bamwe bavuga kuri Eliya, abandi bamubwira ibi na biriya, kuri wa muhanuzi uzaza Mose yahanuye muri Deuteronomy 18 gutegeka kwa kabiri, ati none se turetse ako kavuyo mwebwe muvuga ko ndinde. Kuko Kristo yari abizi ko kumumenya uwo ari we ukamwizera uko Bibiliya imuvuga koko birimo ubugingo buhoraho, kandi ko nta muntu ibyo bintu byihishurirwa keretse uwo Imana ishimye kubihishurira. Arangije Petero ati, uri Kristo w'Imana. Nko kuvuga ngo uri ni wowe wahanuwe, kwa undi wa mucetudamu w'umusamariya kazi yavugaga ngo nimuze murebe ko uyu muntu yaba ari Kristo, kubera yuko na Kristo naza nazakora imirimo iruta uyu. Urumva ko bari bicaye bategereje uzaza ari we Kristo. Petero yari ati, uri Kristo w'Imana. Ni wa wundi Imana, uri wa wundi Imana yasigiye umurimo wo gucungura abantu bari mu isi. Petero, Kristo uko yamushubije neza cya kindi nka kiriya yavuze muri Matayo 11, cy'uko nawuze umwana. Yaramubwiye ngo, ngwe Pete, ngo ibyo rero ntabwo ari inyama n'amaraso byabihishurira umuntu. Urahirwa
ni Imana yonyine data mu ijuru ushobora kuguhishura ngo umenye ko ndi Kristo koko. Mu mutwe wawe ntunekereze nk'Umuyahudi wavukiye muri Palestina hanyuma kuri Mariya na Yozefu nk'umuntu nyine wabayeho mwiza, a moral teacher, umwigisha mwiza wabayeho ubuzima bushobora kuba ku inspiring abandi, ya ukamumenya nk'Imana yasigiye umurimo wo guhesha ubugingo buhora abantu batabukoreye. Ati ibyo ni Imana ibishura. Ibyo byose rero bavandimwe, tumaze kubona ko kumumenya Kristo ari ingenzi, kuko ubu nibwo bugingo buhoraho, nuko bakumenya bakamenya nanjye watumye. Akabwira nanone akavuga ko ubwenge bwo kumenya Kristo buhanitse, usibye nuko buva ko umuntu ahita abona ubugingo buhoraho yabumenya kwizera, atari ko n'ikindi mumenye ko Imana ari ibihishurira umuntu. Na bimwe nyine navuga kuri Petero birahanitse, n'ubwenge bwihariye bufite agaciro gakomeye. Naho nyine imibare wagenda kakinda kayikwigisha cyangwa se champion akakwigisha imibare, icyongereza wasaka umuntu akakikwigisha mu ishuri, kubaza wajya mu ibarizo bakabikwigisha muri IPRS. Mbese lower knowledge, ubumenyi ubwo ngubwo ngubwo budafite icyo bwonge butanga nyuma y'imva. Mwumva ubundi aho bitandukaniye, aho ubwenge aho kumenyera Kristo bikarishye, n'ubumenyi ufite bufite icyo bumaze nyuma y'imva. Ariko yaba ubuganga, yaba gutwara indege, yaba kubaga, yaba kubaka amazu abinjeniyeri, yaba kuba ushinzwe uri sales manager ngo uzi gucuruza cyane ibintu wintasinga abantu bakabikunda, ubwo bwenge bwose niyo mpamvu Jonathan Edwards yabwitaga ngo ni lower knowledge. Ni ubwenge bwo munsi nyine bwa hasi burangira ku mwobo w'imva. Waka benshi ntibanageza kumva, kuko igihe kiragera bakakujyana muri pansiyo bwa bwenge wari ufite n'ugira icyo ukibukoresha. Kumenya Kristo. Ibi bavandimwe, niyo hari amagambo tujya tubona mu Byanditswe Byera abantu nibumva uburemere bwayo. Ku ntumwa, ku bantu batubanjirije abo Imana ivuga ko dukwiye kwigiraho, bo umva ko Paul yavuze. Yaravuze 3:8 aba Filipi, nyamara ibyarindamo yanjye nabitekereje nko ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu, ku bwo naho mbye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Nuvuga ngo hari ikintu Paul arimo avuga ngo gitume ibindi byose bitekereza nk'igihombo, ngo kugira ngo amenye hari ngo kugira ngo yakira ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo. Nanone kumenya Kristo, ati ibintu byose byanjye mbitekereza nk'igihombo. Abantu bamwe bajya bigirisha ngo ngubwo ibyo agahita avuga ngo urumva ngo nasambana ndeka gusambana, ngubwo ngubwo ibintu byose nabifashe nk'igihombo. Waretse koko, n'ubundi gusambana ni igihombo, n'ububata unasindaga inzoga ndara ku muhanda, ariko byose nafashe ntabwo ari icyo Paul avuga. Ariko tujye turebe kwica context. Hejuru Paul yavuze ibyirato bye yatekereje nk'igihombo, ni ibintu byiza ko ari umwisirayeli ku bwoko, yavaga mu muryango wa Benjamin, yari umuheburayo, yari umufarisayo yumvira amategeko anayazi arwanira iby'idini ye, ni ibyo ngibyo abavuga yafashe nk'igihombo. Ariko abantu barifata ibyaha byabo akaba ibyo basimbuza biriya bintu byiza Paul yavuze. Icyo se ni ikihe gihombo? Urumva navuga ngo nemeye guhomba igiceri cy'ijana kugira ngo nemere nitange mumereze miliyoni, ubwo se ibyo ni ibiki? Waretse kiri hasi kugira ngo usingire kiri hejuru ukavuga ngo waragihombye? Ntabwo ari byo. So bavandimwe rero, dore Paul ukavuga ubwenge bukumenya Kristo abihaye agaciro nawe kimwe na Kristo, uko yatubwiye ko ubugingo buhoraho n'ubu n'uko tumumenya. Ariko Paul avuze ko ibindi byose bihwanye n'igihombo ubigeranyije no kumenya Kristo. Nanone ku bamaze kwizera rero, Abakolosayo 2:3 havuga amagambo muri we ni mu butunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe. Ni gute muri Kristo ubutunzi n'ubwenge bwo kumenya byahishwe? Nonese bisobanuye ko umuntu ajya muri Kristo ahita amenya kubaka amazu, ahita amenya gutwara imodoka, ahita amenya kubaga abarwayi? Murabyumva ko atari cyo bivuze. Ubwenge bwose bwo kumenya iby'iyobokamana buhishwe muri Kristo. Nyine udasobanukiwe uyu mugabo n'icyo yaje gukora, umwami w'abami, nta kintu ubuzi ku Mana. Udasobanukiwe ukuntu Kristo ahinduka gukiranuka kw'abantu,
ngo usobanukirwe ukuntu Kristo ari we muhuza w'Imana n'abantu. Nta kintu uba uzi ku Mana pe. Nubwo waririmba, nubwo wacuranga, nubwo wavuga iby'imperuka cyane, ntacyo uba uzi ku Mwami Imana. So tumaze rero kubona agaciro k'uko kuri, ndashaka ko uyu munsi turi mu iriburiro tuzareba Kristo munsi wenda y'ibintu bitanu, ndavuga subheadings. Tuzareba Kristo bwa mbere nk'umuhuza w'Imana n'abantu, ubwo mu cyongereza ni mediator. Timoteo 1:2-5, hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu. Tuzareba Kristo kuri umuhuza w'Imana n'abantu bivuze iki? Ese ubundi Imana n'abantu bari bafitanye ibibazo, Imana yabagahe? Wasa naho ni umuhuza wajyanwe, ni umuhuza w'imitwe ibiri ihanganye, ni umuhuza wa Hamas na Israeli. Mbese bitekereze muri iyo sansi y'abantu babiri bafitanye ibibazo, barimo bamarana, bamashana, bicana, bangana, hanyuma akaza kujya kubahuza. Ni ibiki yujuje bimwemera kuba umuhuza w'abantu n'Imana? Iyo tuvuze ngo Kristo, kumenya Kristo ni ubwo bwa mbere tumumenya nk'umuhuza w'Imana n'abantu, icyo kintu tuzakira nicyo tuzaheraho. Bwa kabiri nanone tuzareba Kristo nk'uko nguko Bibiliya ivuga mu Baheburayo, hari ibyanditswe abantu bacaho numva uburemere bwabyo, ariko ndagira ngo mbereke ko tuzamure. Nicyo gituma bene data bera mwe bwafatanyije guhamagara mu ijuru mukwiye gutekereza Yesu ari we, umva Yesu numwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura, ngo the apostle and the priest. Nuvuga ngo Kristo ni intumwa ate? Ni intumwa gute? Murumva ba Paul tubita apostles, ba Peter tubita apostles, ni gute batari mu cyiciro kimwe na Kristo? Kristo abi intumwa ate? Iyo mesaje yaje kubwira isi yatumwe nande? Yatumwe ngo avuge iki? Tuzareba rero. Ikindi tuzareba Kristo nk'umutambyi nyine, ni umutambyi iteka mu buryo bwa Melikisedeki. Ni umutambyi mu buhe buryo? Ese igitambo yatambaga ni ikihe? Ese we ahurira he n'Abaheburayo kandi Abalewi kandi abasimbura ate? Ese igitambo yatambye yatambye iki? Abandi ko batwaraga ibimasa bakabitamba, ni mu buhe buryo Kristo yabaye igitambo akaba n'umutambyi icyarimwe? Tuzabireba. Ni ibiki afite bimwemerera gukora umurimo neza? Nko kuvuga ngo ubundi umutambyi aba agatandukanye n'igitambo, agatamba igitambo ariko wagasigara. None Kristo afashe amaboko arimo aritamba ubwe, abaye umutambyi, abaye n'igitambo. Tuzareba ibyo bintu bijye bisobanuka, dusobanukirwe uyu mwami wacu n'ibyo yakoze. Ariko si ibyo gusa, none tuzareba Kristo nk'umwami. Kristo ni umwami mu buhe bwami? Kuko ni wa umwami udafite ubwami, ni umwami mu buhe bwami? Iyo tubonye mu Bafilipi 3:3, tubona amagambo atangaje dukwiye kuzitonda tukayumva. 2:2 havuga gute? Havuga ngo mugire umwa mutima wari muri Kristo Yesu. Ubu nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, yatekereje ko guhanwa n'Imana ari ikintu cyo kugunderwa, yisiga ubusa agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi. Tugeze hepfo ngo bivemo iki ko kwicisha bugufi? Kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo mu isi munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka mw'Imana Data twese himbazwe. Iyo tuvuze ngo Kristo, tugomba kuvuga ngo umwami wacu Yesu Kristo ni umwami mu buhe buryo? Ubwami ayobora ni ubuhe? Ko dufite abami hano ku isi banahoze bariho, aba Baromani n'aba Ottoman Empire n'abandi. Ese ni umwami mu buhe bwami? Ikindi bimariye iki abizera kuba Kristo ari umwami? Kuko umaze kumenya ko afite ubwami, ukamenya ko uri umwe muri ubwo bwami, umenya ko uwo mugabo afite imbaraga zose, kandi imwe mu nshingano z'umwami ni ugutanga ubutabera mu bwami bwe. Aho tuzabireba icyo bivuze, ko bisobanuye ko ukuri kose tugomba kwizera, imanza zose tugomba kugera ku byo twizera zigomba gucibwa n'umwami nyine ari we Kristo. Nuvuga ngo uko yavugiye mu kanwa k'abahanuzi be n'intumwa bikaba byanditse tukabireba. Ntabwo umuntu nyine yizera ibyo ashatse. Twize ubushize kubaturwa ku buretwa bw'abantu, nyine nta muntu n'umwe ugomba kukugenera ngo iki nicyo wemere, iki nicyo utemera. Ya Kristo ni ugomba kubivuga mu bwami bwe. Turebe ko ari umwami bisobanuye ko arinda abasubjects, abari munsi ye muri ubwo bwami, abarinda umubi n'abakoreho. Tuzabireba kuba ari umwami icyo bimaze. Abantu benshi batekereza ko tuvuze ngo Kristo ni umwami ugahita wumva gusa ngo kujya kumvira ibyo ategeka, niwumva inyungu zirimo, ko ahubwo bibanza
abo umwami akushyira mu bwami bwe kandi aburinda kuzageza ku mperuka akuyobora aguhe icyo ukuri ari cyo n'ikitari ukuri yego hanyuma bavandimwe dusoza tuzareba Kristo nk'umusenzi Bibiliya ivuga ko yicaye iburyo bw'Imana dusengera tuzamureba bivuze iki ese ubundi kwicara bivuze iki ese Kristo afite intebe yicaye ese noneho nyuma yaho nyuma yuko noneho tuvuye mu isi tujya mu bwami bw'Imana abazutse abayizeye Kristo azakomeza yambaye umubiri bizagenda bite rero ndagira ngo tuzarebe muri iyo mitwe nk'itanu uwo Kristo ari we n'icyo yaje kudukorera ndabararitse rero bavandimwe duhuguke twese tube dusoma ibyanditswe byera uyu Kristo niwe bugingo buhoraho kumumenya ufite ubugingo buhoraho kutamumenya byaruta kuba utarabayeho reka rero dusoze